Il n'y a pas de miliciens. Pas de miliciens. Je suis désolé, j'en ai filmé à l'intérieur. À l'intérieur. Non. Écoutez, tu n'es pas dedans, c'est moi qui réponds. Bon, pour à l'intérieur de la Sainte Famille, il n'y a pas de miliciens qui vit là ou qui vient traumatiser les gens. Ceux qui entrent avec une arme, avec agressivité, on peut même la battre. Maintenant, c'est un ordre, c'est clair. Un ordre de qui? De l'état-major de l'armée rwandaise. Vous, vous êtes armé? Moi? Oui. En tant que prêtre? Est-ce que vous êtes armé, vous? Bah, écoutez, moi j'ai une arme, oui. On ne sait jamais. Uyu mutangiye mu bona bakunzi ba Deficha TV ni Padiri Munyeshyaka Wenceslas mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi. Nkuko mubibona yambaye antibar yajire ituma umuntu adashobora gutoborwa n'amasasu ndetse akenyereye ku mbunda nkuko ari kubyemerera aba banyamakuru bamuvugishaga nkuko mubibonye. Uyu mupadiri mubona hano wakuye ahagombaga kujya Bibiliya akahashyira imbunda arimo arahakana ko nta bicanyi binjiraga muri Sainte Famille kandi paroisse ya Sainte Famille yarabereye umuyobozi yiciwemo abatutsi benshi nkuko amateka bigaragaza ndetse nkuko abarokokiyemo babivuga ndetse nkuko n'inkiko gacaca zaciriye uyu mupadiri igifungo cya burundu adahari nazo zibisobanura. Bakunze ba The Future TV rero uyu mupadiri mutangiye mubona ngo bimeze bite ni mukanya. Reka masuze kandi bifurize kugubwa neza aho muri hirya no hino mudukurikiye bakunze ba The Future TV nkaba ntangiye nterura mbereka uyu mupadiri mubona hano babwira kuri uyu mupadiri Munyeshyaka Wenceslas ni umupadiri waru uyoboye paruwasi ya Sainte Famille mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi akaba ari umwe mu bapadiri bifashishijwe mu kwica Abatutsi kuko ndetse no kubafata ku ngufu abakobwa nk'uko amateka bigaragaza Jenoside yakorewe Abatutsi cyane cyane muri Nyarugenge ndetse nuko abarokotse Jenoside barokokiye muri paruwasi Sainte Famille babitangaza. Uyu ni umupadiri wahamijwe ibyaha bya Jenoside na Gacaca nk'uko mumubona akaba ari umupadiri wakenyereraga ku mbunda ahakakwiye kujya Bibiliya ahagakwiye kujya ijambo ry'Imana yahashyiraga imbunda mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi akaba yarakoranaga n'interahamwe mu kwica Abatutsi mu kubashumuriza interahamwe ndetse akaba ari n'umwe mu bafashe ku ngufu abagore kandi ari umupadiri abantu bari batezeho amakiriro. Ibi ni ibintu bibabaje rero. Icyo nagira ngo rero mbabwire kuri uyu mupadiri ngira ngo uyu munsi niho hasohotse iri tangazo mubona, iri tangazo ryasohowe na Papa, ryasohowe n'ubuyobozi bwa Vatikani rimukuraho burundu isakaramentu ry'ubupadiri. Yambuwe isakaramentu ry'ubupadiri ry'ubusaserdoti. Ibi ngibi nubwo nabyo ari ibintu byiza kandi bikaba bije bitinze bakunze ba The Future TV. Umuntu wahamijwe ibyaha bya Jenoside n'urukiko rwa Gacaca, umuntu wahemukiye abantu, umuntu wakoze amahano agahungira mu Bufaransa, Kiliziya yari yaramuhishiriye, Kiliziya yari yaramukingiye ikibaba, yanga ko akurikiranwa kuri ibi byaha bikomeye bya Jenoside yakorewe Abatutsi. Bakunze ba The Future TV, impamvu rero ni iyihe ituma basohora amatangazo nk'aya ngaya avuga ko uyu mupadiri noneho yirukanywe burundu mu mwuga w'ubusaserdoti, atemerewe kuba yahinguka imbere ya litari? Ngira ngo murabibona ko uyu mupadiri mu minsi yashize amakuru yamenyekanye ko yabyaye umwana ndetse na Munyeshyaka aranamwemera, nyuma y'uko yemeye rero ko afite umwana byabaye ngombwa ko Kiliziya imuhagarika, ariko muri uko kumuhagarika ntabwo yamwambuye ubusaserdoti, ntabwo yamwambuye isakaramentu. Icyabaye rero uyu munsi bakunze ba The Future TV nuko noneho Papa ari nawe ufite uburenganzira bwo kuba yakwambura umuntu isakaramentu ry'ubusaserdoti, nibwo yasohoye itangazo ryo kumwambura ubusaserdoti ku buryo bwa burundu. Ubu ngubu yabaye umuturage usanzwe ndetse nta nubwo yemerewe no kwitwa padiri cyangwa se akaba yabyitwa n'ubishaka, ariko yambuwe burundu ubusaserdoti. Ikintu rero kibabaje ngo ni ikihe bakunzi ba The Future TV? Dukwiye no kugaya tukananenga Kiliziya bakunzi ba The Future TV. Mu mboni za Kiliziya nk'uko mubibona, gutera inda ukabyara ni ikintu kiremereye cyane, gifite uburemere bukomeye kuruta
kwica abatutsi basaga biliyoni kugira uruhare muri genocide birumvikana ko genocide mu mbone ya kiriziya nta irimo nta nikibwiye ahubwo igifite icyo kiyibwiye niki ngo nukubyara no gutera induka byara ukabyara umwana ibi ngibi biragaragaza ko iki kintu kitwa kiriziya cyo guheshira bicanye yarangiza ikaza kwigisha urukundo ni ibintu bidashimishije ni ibintu bikwiye gutera ikimwaro kiriziya ikaba yakwisubiramo ikaba noneho yakwihutisha no kwambura n'ubusaserdoti n'abandi bantu ngira ngo murabizi Seromba wagwishijeho abantu kiriziya inyange uyu mupadiri Seromba wagwishijeho abakristo kiriziya aracyatanga ukarisitiya aracyasengera aracyakiza ibyaha abantu bafunganywe ni ibintu bibabaje bakunzi ba The Future TV hari n'undi mupadiri twaberetse mu minsi yashize nawe warinzagwa muri gereza yarahamijwe ibyaha bya genocide ariko yari akisomera misa abantu bafunganywe b'abanyabyaha bahemutse bahemukiye rubanda ibi ngibi ni ibintu bigaragaza ko kiriziya igifite ikintu ifite icyasha gikomeye ikwiye kugerageza kwikuraho ikikuraho aba bantu ba Seromba bishe abantu umuntu wagwishijeho kiriziya akaba kirimo gusengera abantu no kubakiza ibyaha aho afungiye ni ibintu bigayitse ni ibintu bibabaje kiriziya yakoze kwambura ubusaserdoti mu nyeshyaka kuko n'ubundi ntago umuntu ufite amaraso y'abakirisitu mu biganza yagakwiye kuba akitwa padi yagakwiye kuba agifite iryo sakramento ry'ubusaserdoti ni ikintu yakagombye no kwamburwa mu gihe yanabiketsweho wenda akaba yabusubizwa mu gihe abaye umwera ariko ibi ngibi bya kiriziya byo kweza abanyabyaha byo kweza abagome byo kweza abatindi warangiza ukarengaho ukigisha urukundo ni ibintu bibabaje dukwiye kwamagana ntago kiriziya yagakwiye kuba ifata abantu bamenye amaraso bafite amaraso mu biganza ngo bajye kuri aritari bature igitambo cy'ukaristiya ni ibintu ni amahano mwakoze neza rero kiriziya ariko mukwiye kongeramo kandi kabaraga n'izi interahamwe zose zagize uruhare muri genocide hari ababikira mukwiye kwambura ububikira mukabambura ubupadiri mukabambura amasakaramentu bakaba abantu basanzwe wenda bakwicuza imana ikazabababarira reka mbashimire rero bakunzi ba The Future TV ibi birabereka iki ibi birabereka ko iherezo ry'abagome ntabwo rizigera riba ryiza interahamwe zose aho ziri ku isi nyakubahwa perezida wa repubulika yabikomoje ejo bundi ati muziruka isi yose muzabebera isi yose muzazunguruka isi ariko ntimuzabona aho mwihisha icyaha cya genocide mwakoreye abatutsi ni icyaha cyakorewe isi ni icyaha kidasaza muzahanwa muzagihanirwa yaba mu mahoro no mu makuba muzagihanirwa ya mwaba bazima cyangwa murwaye iki cyaha muzagihanirwa kandi n'abagenda bapfa bataburanye nzi ko no mu ijuru nimuhagera muzoherwa kwa Lusufero mutazahahinguka kuko mwarahemutse mwahemukiye ibiremwa by'Imana muri abagome muri abatindi ntago bizabagwa amahoro reka mbashimire nge ndiroje Marc Ruti iyi ni The Future TV subscribe yanyu ni inkunga ikomeye.